Akantu ahubwo burazi ko narakabitse none karagiye karahorera. Aka kantu kararyoshye. Nuwaza sinzi ko nakamuhaho rwose. Amaye nk'agafaranga. Ese bite se Rutika? Amaye rwose mihigo. Amakuru se? Amakuru ni menshi. Nce hano ngeze aha ngaha numva urimo wivugisha. Aha biracamo ariko. Aya njyewe niteretse akantu kanjye kahorereye. Bari byo da. Ameze neza. Biracamo ariko. Urebeye inyuma biracamo kuko aka kantu karimo guca inyuma kajya imbere aho ntabasha kurora. Birumvikana biracamo ariko. Biracamo rwose. Ndabona n'urutoki rwose. Mureba se? Ubu mu minsi iri imbere nzakamama kandi ntabwo rujya ruteka. Ngwiki? Ubu mu rugo mfite akarengwe kuzuye. Ubu mu kanya ahubwo kuzuye rwose. Ngwiki? Naho ubundi rwose babikaze rwose. Muri ino menshi kugira ngo n'urutoki utarateka saba ari ikibazo. Ari danje byo biba ntabwo biba byoroshye ariko ubu rwose ubu aka ngaka ndakamaramo kirema kandi nako nka finingi kiramfashe. Ni igiki kigufashe shesera? Hari ikintu iyo ngeze icyaka kimfata kikankomeza. Ntabwo nawe wabigeneye mvuga utaransomyeho. Icyaka? Ubu se n'aka kantu kanjye urebye uhita ugira icyaka? Ubwo ntabwo wansomyeho. Ngwiki? Ntabwo wansomyeho. Uragira ngo nkusomye ku nzoga yanjye? Ese inzoga si isangiwe? Isangiwe nande? N'inshuti. Ngwiki? Yasubiza aho yakuye. Iyi ni inkongoro ya dede. Kandi nyamara niba uturutse hari uzi ko wumva iguhumuriye akira ahubwo umva ukuntu ihumura. Mazi agahinda gashira. Kunsomya nicyo kibazo? Nkusomya si iki? Ko nta nzoga nzonywa koko. Ko ariya nzonywa se urashaka kuyisomeraho iki? Kandi ngwiyi ngino kitabu. Kunsomya nicyo wanze kunsomya. Njyewe ngusomye ku nzoga yanjye? Harya ngo urutoki rwawe rwaratetse. Kankwihorera. Inzoga yanjye rwose ntuyiteze. Nyamara ushaka wamaho dore turi mu isi. Ahubwo reka nkubwire. Kugira ngo nkwereke ko inzoga yanjye nta wundi muntu ujya uyinywaho, reka nkatereka aha ngaha, hanyuma njya kuzana iyasigaye mu nzu nayo nyisukemo nyinywurebe. Hano ko nshaka kundeba agashaka guhirimara. Uranyimye kunywaho gusa. Iki? Kandi njyewe uje ndaguha. Urampa? Warakoze kumpa nyine. Nanjye uzanywa. Naho ubundi yamara neza yiturwa indi. Reka nikoze mu rugo nzane yari iri mu karindwi. Yo ifite n'urufuro. Nazo ugiye kuzana indi kandi ntango wisizemo ukunda. Irimo nyine no kugira ngo nkwereke ko inzoga yanjye nta wundi muntu ugiye inywaho. Angende nze nyizanye. None ko ndi agacuma kanjye ukajya imvuze kujya kuzana inzoga none uragatwara. Agacuma wansigi? Nambwe kujya kuzana indi. Se harana ninga teretse ni mu isambu ya so.